Muraho neza nshuti zanjye zo kuri Star 204 TV, ni kwa Koko wahageze yambi. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, kora subscribe kugira ngo ikindi gihe tuzajya tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Kandi niba uhasanzwe nawe turagukunda cyane. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ingingo y'ingenzi cyane, uko umubyeyi yarera umwana w'umuhungu akazavamo umugabo uhamye. Iyi ni insanganyamatsiko idukwiriye twese ndetse iranatureba cyane, haba ababyeyi, abazaba ababyeyi, abitegura kuba ababyeyi ndetse n'abasore ubwabo. Ni gute dushobora gutegura abahungu bacu kugira ngo bazabe abagabo b'intangarugero mu muryango ndetse no mu gihugu. Turarebera hamwe rero twifashishije ibice bitandukanye. Hano hari fondasiyo ikomeye ariyo mu ndimi z'amahanga twita values and principles. Bishatse kuvuga ngo indangagaciro ndetse n'amahame. Hanyuma rero izi values and principles ni indangagaciro ndetse n'amahame twatoza umwana w'umuhungu kugira ngo azabemo umugabo uhamye. Ya mbere ni ukwigisha uko yafata inshingano akiri muto. Tugomba kumenya ko umwana wacu w'umuhungu akwiriye gufata inshingano nk'umuntu uzavamo umugabo w'ejo hazaza. N'ubundi inshingano aziga akiri mutoya, kuko n'umunyarwanda yaravuze ngo igiti kigororwa kikiri gito. Ahangaha wakwibaza ese ni izihe nshingano ushaka guha umwana w'umuhungu? Ni ugutangira kumutoza inshingano ntoya mu rugo, akaba afite ibintu akora, akamenya kwikorera imirimo runaka, akamenya ngo ndabyuka, nitegure, nikorere ibintu ibi n'ibi. Umwana w'umuhungu ashobora gutangira kwihanagurira inkweto, ashobora kwiga kwiterera ipasi. Ibyo ukabimutoza akiri mutoya nk'umuntu uzaba umugabo nyamugabo. Ikindi kintu ni ukubahiriza abandi cyangwa se kubaha abandi. Tugomba kwigisha umuhungu agaciro ko kubaha abandi, cyane cyane abagore n'abakobwa. Ahangaha uyu mwana w'umuhungu tuzaba turimo gutoza kubaha abandi ndetse n'abagore n'abakobwa, bizatuma avamo umugabo mwiza, umugabo udatesha agaciro igitsina gore ngo usange ashobora gukubita umugore we cyangwa se ashobora kumubuza amahoro, kumuhoza ku nkeke. Ibi ngibi iyo umwana atabitojwe ni handi usanga avamo umugabo mubi, umugabo atazi agaciro k'umugore, umugabo uzi ko umugore nta kamaro, nta jambo afite. Ibi ngibi rero tugomba kubitoza abana bacu b'abahungu hakiri kare, akubaha bashiki be niba bafite, akubaha umutanti n'umurera, akubaha abaturanyi b'igitsina gore ndetse n'abandi bantu muri rusange. Ibi ngibi natabitozwa akiri mutoya ntabwo azamenya kubaha umugore we ndetse n'abandi bantu muri rusange. Ikindi kintu wakwigisha umwana wawe w'umuhungu akiri muto ni ugukora nk'uko twabirebye. Agomba kumenya gukora, ntaba ari wa muhungu wirirwa ageretse akaguru ku kandi ngo niba ku meza handuye avuge ngo sinshobora kuhahanagura ko ndi umuhungu. Ni byiza ko wamutoza isuku akiri mutoya, ukamubwira ko nta mirimo yagenewe abantu runaka, akibwiriza, akamenya gukora imirimo itandukanye. Yakwiga guteka, yakwiga gufura, yakwiga gukora ibintu bitandukanye. Ikindi kintu ushobora gutoza umwana w'umuhungu ni ukumwigisha gucunga amafaranga. Kwa kundi ushobora kumuha amafaranga ukitegereza ikintu ari buyakoreshe. Ntabwo ari ngombwa ngo yirukankire muri bombo gusa cyangwa se no mu bindi, ahubwo nubona umwana w'umuhungu umuhaye amafaranga niyo cyaba igiceri cy'ijana, akavuga ati igiceri nzakibika, nzagikoresha iki n'iki, uzamenye ko nyine uwo mwana azavamo umwana uzi gucunga neza. Ibyo rero uzabimutoza, ube wamugurira nk'akabogisi ko kuzajya abikamo yizigamira, cyangwa se akaba yayaguha ngo umubikire. Ariko akabogisi niko keza kuko aba akigengaho, akaba azi aho kari akakibikira, kandi ntagire umutima wo kukamena igihe runaka kitararangira. Niba yarihaye umwaka cyangwa se amezi 5, nabikurikiza uzamenye ko azi no kwihangana, atari wa mwana uvuga ngo reka mbikorere aho mbiboneye. Ibi rero ni byiza gutoza umwana kwizigamira cyangwa se gucunga amafaranga. Hanyuma ikindi kintu ushobora gutoza umwana w'umuhungu kugira ngo azavemo umugabo uhamye ni ukumwigisha gutekereza neza no gufata ibyemezo. Ahangaha ushobora kwibaza ese nakwigisha umuntu gutekereza gute? Biragusaba kumureka akagerageza gufata ibyemezo mu bintu bito no kumuyobora.
ni ukuvuga ngo ntabwo ari buri gihe uzamureberera ku kantu kose. Niba agiye kwambara mureke yihitiremo imyenda, urebe niba ari buhitemo imyenda ikwiriye bitewe n'aho agiye, cyangwa se niba hari ibintu runaka muri gukora, mureka ahitemo, mureka abe umugabo nawe afata ibyemezo. Iki gihe bizamuha kumva atinyutse ndetse no kwigirira icyizere, kugira ngo umenye kuko niba azavamo umugabo uhamye, yifatira ibyemezo, avuga ati reka noge nta muntu ubanje kubimubwira, reka ndyame nta muntu ubanje kubimubwira. Icyo gihe uzaba urimo kumutoza ingeso nziza zo kwitekereza no kwifatira ibyemezo. Hanyuma rero indi ngingo twaganiraho, ikindi gice ni uruhare rw'ababyeyi n'abandi bantu, ku buryo bafasha umuhungu kuzavamo umuhungu mwiza. Uruhare rw'umubyeyi w'umugabo birasaba kwerekana urugero rwiza rwa kigabo. Niba uri umubyeyi w'umupapa, menya ko ufite uruhare runini rwo gutoza umuhungu wawe kuzavamo umugabo mwiza. Mwereke uruhare rwa kigabo, mwereke niba uri mu rugo, ukora ibintu bya kigabo, abone ko nyine umugabo agomba kuzavamo umugabo uhamye. Ujya wumva abana bavuga ati ninkura nzamera nka papa, ni ukuvuga ngo aba yagushimye. Rero niba abana bawe badashobora kuvuga ati ninkura nzamera nka papa, ntabwo uri umugabo mwiza. Rero ereka urugero rwiza, fata iya mbere mu rugo, umwereke ko umugabo ari umugabo ufata inshingano, ku buryo nawe azavamo umugabo mwiza. Ahangaha ku bapapa ushobora gufata umwana wawe w'umuhungu, kabone n'ubwo yaba ari mutoya, mukaganira muri mwenyine, mukamugezaho ibitekerezo bya kigabo, ushaka kumubaza uti se, ugasa nk'umugisha inama kugira ngo wumve niba koko umuhungu utunze, umuhungu ufite azavamo umugabo nyamugabo. Bibaye byiza wamusohokana akabona ko wanamuhaye icyo cyubahiro, kubera ko abahungu burya nabo bameze nk'abagabo, bameze nka papa wabo, bakunda icyubahiro cyane. Numusohokana rero mukagenda mukicarana nk'abagabo kuri table muri babiri, mukungurana ibitekerezo, mugasharinga, ukamubaza wumva uzakora iki, ese wangiriye inama ku kintu iki n'iki. Ibyo bintu bizaremamo umuhungu wawe icyizere, bitume yumva ko ari umuntu koko wizewe, umuntu w'umunyembaraga, umuntu uzi ubwenge, umuntu bafashe bagaha umwanya bakamusohokana, hanyuma bakamugisha inama. Ahangaha rwose umuhungu wawe uzaba umwubatsemo ikintu gikomeye. Hanyuma uruhare rw'umubyeyi w'umumama cyangwa se w'umugore, ni ukwigisha umuhungu kubaha abagore no kumva ko bafite agaciro. Umugore cyangwa se mubyeyi w'umumama ufite inshingano zo gutoza umuhungu wawe kumenya kubaha abantu b'igitsina gore. Azabimenya ate? Ni uko uzamuha urukundo rwuzuye, akamenya ko nyine umugore ari umuntu ukenewe. Hanyuma nawe bizatuma akura yumva umugore ari umuntu w'agaciro. Numubera umumama mwiza, azifuza gushaka umugore umeze nkawe. Gerageza rero ube umugore mwiza, umugore w'indangagaciro, kugira ngo umuhungu wawe najya kurambagiza azavuga ati wawu, reka ndebe umukobwa umeze nka mama. Rero nuba umumereye nabi cyangwa se uri umugore mubi, urumva ko azahitamo nabi. Rero biragusaba kumuba hafi, ukamubera umujyanama, kandi ukamwigisha, ukamutoza kubaha cyane cyane abantu b'igitsina gore. Numwereka impuhwe, nawe azumva ko umugore ari umuntu w'agaciro, ndetse bitume akura azi agaciro k'umugore muri sosiyete. Hari uruhare rero rw'abavandimwe n'inshuti. Abavandimwe, niba afite umugisha wo gukura asanga abavandimwe, nimumufashe kwisobanukirwa, nimumufashe kuba uwo ari we, mutamuhutaza. Hanyuma rero nimumubera abavandimwe beza, agakura abona mukuru we hari ibintu byiza, agakura abona se wabo, agakura abona mubyara we hari ibintu byiza akora, nawe azamwigana. Mumubere rero abavandimwe beza. Ikindi, inshuti, mumufashe guhitamo inshuti nziza, mumubwire, musobanurire inshuti nziza icyo ari cyo, musobanurire amahitamo. Rwose ntabwo ari ugupfa guhitamo inshuti gusa. Wenda hari igihe abantu iyo bahuje igitsina udashobora kwita ku bintu, ukavuga uti no, uyu muntu ntabwo nzabana nawe by'iteka ryose, igihe cyose nabonera namutakaza cyangwa se nkamurekura, so ngo naba inshuti n'umuntu mbonye uwo ari we wese. Oya,
ntabwo umuntu niyo mwamuhuje igitsina ntabwo waba inshuti y'umuntu uwo ari we wese, kubera ko bajya bavuga ngo nyereka uwo mugendana nkubwire icyo uri cyo. Ni ukuvuga ngo nawe nujya guhitamo inshuti uzahitemo inshuti nziza z'umumaro, kuko ntabwo buri inshuti yose, ntabwo buri muntu muziranye wese bivuze ko muri inshuti. Haranira rero guhitamo inshuti nziza z'umumaro, kandi utoze n'umwana wawe guhitamo inshuti zimufitiye akamaro, inshuti zitazamwigisha gutukana, zitazamwigisha kunywa urumogi, inshuti zitazamwigisha kunywa amayoga, inshuti zitazamushora mu ngeso mbi. Ni byiza ko wamutoza inzira akiri mutoya, nk'uko mu Migani igice cya 22 umurongo wa 6 hatubwira ngo menyereza umwana inzira akwiriye gucamo ngo azarinda asaza atarayivamo. Ni byiza rero gutoza umwana wawe ingeso nziza akiri mutoya, ndetse ukanamumenyereza inzira akwiriye kunyuramo. Bizagufasha kugira umwana w'umuhungu mwiza uzavamo umugabo uhamye. Ahandi hantu umwana ashobora gukura uburere bushobora kumutuma azaba umugabo uhamye ni mu itorero. Itorero aha twese dusengera, buri muntu wese mu itorero rye, n'ijambo ry'Imana rivuga ngo buri muntu mu itorero aba uwejejwe muri ryo. Ahantu hose uteranira, nzi neza ko nta torero ryigisha abantu imico mibi. Itorero iri rya Gikristo cyangwa se itorero nyine ubwo murabyumva, aho umuntu wese ateranira, nzi ko nta mico mibi tuhigira. Rero toza umwana kujya gusenga, toza umwana indangagaciro, toza umwana indangagaciro za Gikristo, mutoze, mwigishe kwegera Imana no kumenya kuyubaha, kuko niyubaha Imana rwose n'izindi ndangagaciro bizagenda neza. Rero mutoze, muyobora inzira yo gusenga. Ikindi no kwishura, aho yiga ni ahantu naho abana birirwa bavana imico myiza, nabyo ni byiza ko umwana aha naho ahavoma imico myiza. Hanyuma rero ikindi gice, kurera umwana w'umuhungu bishobora kugira imbogamizi. Ushaka kwibaza uti se ni izihe kandi twazikemura gute? Hari ingorane, hari ibinyuranyo by'ibihe, peer pressure, imyitwarire mibi, kwigomeka. Ibi ngibi hari igihe abana bagera mu myaka akumva rwose abaye icyigenge, ariko biragusaba kumuba hafi no kumubera inshuti kugira ngo umwana wawe akubere inshuti. Guhora uganira n'umwana wawe, kumva ibitekerezo bye, kumwereka ingaruka z'ibibi no kumwereka ko umukunda no mu bihe bikomeye. Ibi bizatuma umwana wawe akubera inshuti. Ntajye kure, abe ari hafi aho ngaho, umubere inshuti, umwiteho. Ibi ngibi bizatuma rwose umwana akubera umwana mwiza. Hanyuma ikindi kintu dukwiriye gutoza abana b'abahungu bacu bakazavamo abagabo beza bahamye ni isuku, kwiyitaho. Abantu muri rusange bamenyereye ko ngo igitsina gabo ntabwo biyitaho, ngo oya. Umwana w'umuhungu uzavamo umugabo mwiza, uzavamo umupapa utazavunisha abiwe mu rugo, umutoza isuku akiri mutoya, akamenya kwambara neza, akamenya koga, akamenya kwiyogosha niba ari ubwanwa, akamenya kujya muri salon de coiffure, akamenya ko umusatsi wakuze akajya kwiyogoshesha. Ibi ngibi ni byiza. Akamenya ko ari bwambare imyenda ifuze, yaba iy'imbere n'iy'inyuma igaragara, akamenya ko ari bwoge, atari bya bintu byo koga pasiporo, akoga mu maso gusa akagenda. Ibi ngibi ugomba kubitoza umwana w'umuhungu akiri mutoya, kugira ngo nakura ntazabangamire umugore bazabana. Akamenya ngo niba nkoresheje ubwiherero ndasiga mbusukuye, niba mbyutse ndi busase, niba nari ndimo kurya nshobora kwandura isahani nkanahanagura aho naririye nta kibazo, niba nari ndi koga ngomba gusiga nkorobye dushe nkayikoramo isuku. Ibyo byose ni ibintu bizafasha umwana wawe gukura akazavamo umugabo mwiza uhamye, kandi ukamwigisha kuba umunyakuri, ukamwigisha kuba umuntu w'indangagaciro nziza. Ndacyakubwira ngo niba ari ubwa mbere tubanye, kora subscribe. Hano ni kuri Star 204 TV, tugira ibiganiro by'umumaro. Nakagaruka rero, Imana ibampera umugisha, kandi Imana yo mu ijuru, Imana y'amahoro, iduha ubwenge bwo kurera abana bacu neza, kandi ibarinde ikibi. Kandi dusabe n'ababyeyi bifuza abana kugira ngo nabo Imana ibaha abana, kuko abana ni umunezero. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.